dusangiye kwizera nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uyu munsi turashima Imana ku gitangaza yakoze. Ibyemezo bya coronavirus byatangiye kugabanuka, ariko noneho uyu munsi nje kubabwira ijambo rivuga ngo ibyaha byose birababarirwa. Ibyaha byose birababarirwa. Reka dusome urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cyaho cya mbere umurongo wa 8 kugera ku murongo wa 10. Kadusome. Nituvuga yuko ari nta cyaha dufite tuba twishutse, ukuri kuba kutari muri twe. Ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa, kandi ikiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranuka kose. Nituvuga yuko ari nta cyaha twakoze tuba tuyise umunyabinyoma, kandi n'ijambo ryayo ntiriba riri muri twe. Bene data, ndagira mbabwire yuko icya mbere dusabwa nuko tubanza kwemera ibyaha byacu. Hari intambwe eshatu umuntu agomba gucamwo kugira ngo abashe kubabarirwa ibyaha bye, abashe gusaba Imana imbabazi cyangwa abashe no gusaba imbabazi no mu buzima busanzwe. Intambwe ya mbere ni ukwemera ibyaha. Abantu twese turi abanyabyaha. Ijambo ry'Imana rivuga yuko iratubwira ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Bivuze ngo abantu bose, yaba mukuru yaba muto, uko yabangana kose, aba ari umunyabyaha. Kubera yuko tuvuka turi abanyabyaha, tuvuka n'icyaha cy'inkomoko, icyaha cya Adamu. Adamu igihe yakoraga icyaha mu ngo bya Edeni, byatumye inyoko muntu yose yandura kamere iyitera gukora ibyaha. Kubw'ibyo rero umuntu wese ni umunyabyaha. Icyo dusabwa ni ukubanza kwemera ko turi abanyabyaha. Twamara kwemera ko turi abanyabyaha, iyo niyo ntambwe ya mbere. Iyo umuntu amaze kwemera ko ari umunyabyaha, nibwo atangira gushaka uko akivamo. Intambwe ya kabiri ni ukwicuza. Iyo umuntu amaze kwemera ko ari umunyabyaha, atangira kwicuza icyaha yakoze, agatangira kwicuza ingaruka z'icyaha. Ijambo ryo ratubwira ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Rero bene data, tugomba gutangira intambwe ya mbere ugomba gukora, ugomba kubanza kwemera ko ari umunyabyaha, maze ugasaba Imana imbabazi. Intambwe ya gatatu rero, iyo umuntu amaze kwicuza, amaze kwemera ibyaha kandi akanacyicuza, agisabira imbabazi Imana yacu. Imana yacu yatugiriye imbabazi igihe yatangaga umwana wawe Yesu Kristo ku musaraba. Uwize Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza arakizwa. Nta kindi dusabwa uretse kwemera ko turi abanyabyaha. Twamara kwemera ko turi abanyabyaha, tugasaba Imana imbabazi. Ndabizi dufite ibyaha byinshi byadutandukanyije n'Imana, ndetse aho n'igihe umuntu yitekereza umutima we akumva adashobora no kubabarirwa. Ariko reka nkubwire, nta cyaha kinini imbere y'Imana nk'uko nta cyaha gito imbere y'Imana. Icyo Imana ikeneye, ikeneye umutima umenetse, umutima uciye bugufi, umutima ushenjaguritse. Uwo nguwo niwo Imana ikeneye kugira ngo itubabarire. Icyo rero dusabwa ni ukwihana ibyaha byacu. Turasabwa kwicuza, tukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu, tukabona kubabarirwa. Mwene data, unteze amatwi, reka nkubwire, niyo ibyaha byawe byatukura tukutuku, Imana yabyeza bigasa nk'ubwoya bw'intama bwera, ndagira ngo nkubwire yuko Yesu Kristo ateze amaboko ku musaraba kandi yiteguye kukurengera no kugutabara. Ndakubwira yuko ntabwo uzi iherezo ryawe, ntabwo uzi umunsi wawe, ntabwo uzi igihe uzapfira. Ariko ndagira ngo nkubwire ko byabibabaje uramutse upfiriye mu byaha. Ijambo ry'Imana tubwira ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Upfiriye mu byaha abapfuye by'iteka ryose. Icyo ngusabye rero guhera none, fata icyemezo, wihane, wakire umwami Yesu Kristo. Wowe unyumva umashije kwizera kandi ukaba wemeye atura ya magambo, uvuga uti mwami Yesu, kano kanya maje kwemera ko ndi umunyabyaha, kandi ndashaka kubabarirwa nawe. Kubw'ibyo ndihanye, nizeye kuri umwami n'umukiza. Guhera none nyandukura mu gitabo cyo kurimbuka, unyandike mu gitabo cy'ubugingo mu izina rya Yesu. Amen.